ahimbazwe. Hari izina risumba yandi mazina yitwa Yesu Kristo. Iryo zina ritanga amahoro, ritanga ubuzima, ritanga icyerekezo, ritanga stability, ritanga umugisha, rirabohora. Ni Alpha na Omega, ryaremye byose, riremerwa byose, kandi ribeshaho byose. Muri ryo harimo ubuzima, muri ryo ni ubwenge n'ubuhanga byahishwe. Urashaka ubutsinzi, urashaka amahoro, urashaka future nziza, urashaka gusoza neza, izere iryo zina. Imana iguhe umugisha uhereye no ku iteka ryose, izere iryo zina. Shalom, shalom, shalom. This is the Rwayitare Show. Turabakiraho muri hose. Mudukurikirana kandi dukomeza kubashimira ko mudufitiye icyizere. Mudukurikirana, mushyira za comment tukazibona, bamwe muri twarya tukabagira tugatambutsa ubuhamya bwanyu. Turabashimiraho muri hose mu Rwanda, muri Afurika no mu isi yose. Mugubwe neza. Ndi kumwe na Innocent, ndi kumwe na Jory. Mugubwe neza, umeze neza? Tumeze neza. Mutere jambo abantu kuri Rwayitare Show. Hallelujah. Yes. Kandi dusome mu Filipi 2:9-11. Abafilipi 2:9-11 havamo iki? Ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi, kandi imi zose zihamye Yesu Kristu ko ari Uwiteka. Ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Izina rya Yesu rirahambaye. Yo. Ngo Imana ngo yashyize hejuru izina rya Yesu. Ngo yamuhaye izina risumba yandi mazina yose. Ngo kugira ngo amavi yose apfukame muri iyo zina. Amavi yo mu ijuru, ayo mu isi, n'ayo munsi y'isi. Ngo yose apfukame. Ngo n'indimi zose zature ko Yesu Kristo ari Uwiteka. Izina rya Yesu. Risumba ngo risumba n'imazina yose. Bibiliya nikitubwiye. Izina rya Yesu ni izina rihambaye. Amen. Ikituzanye hano cyangwa se igituma ijambo ry'Imana ritambuka kuri Rwayitare Show ni imbaraga ziri mu izina rya Yesu. Amen. Igituma Pastor, impamvu twicara hano tukavuga ni imbaraga ziri mu izina rya Yesu. Amen. Izina rya Yesu rifite ubushobozi, rifite imbaraga, irahambaye riruta n'imazina yose, rihejuru y'andi mazina yose. Niko bibitubwiye, rihejuru y'imbaraga z'abarangi zose, rihejuru y'imbaraga z'abategetsi, imbaraga zose. Nta mbaraga, nta zina rikomeye riruta izina rya Yesu. Amen. Izina rya Yesu rirahambaye. Izina rya Yesu rirahambaye, rihejuru y'ibibaho byose. Ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose. Ni wabarekeye aho, ikamuha izina risumba yandi mazina yose. Erega izina rya Yesu ni izina risumba yandi mazina yose. Reka Imana yokabya, reka tugirire imbabazi, itange rirazi, kuko amazina tuzi nta kintu yatumariye. Imana ishimwe ko yatanze riri yazina. Imana yatanze riri yazina rya Yesu. Kuko amazina tuzi, andi tuzi, andi tuzi akomeye, ntacyo aya mazina yatumariye. Inzara yaratwicanye, twambaye ubusa, amazina ahari, agahinda karatwishe, amazina ahari, amazina akomeye ahari, baratwanze, amazina ahari, indwara zatwivuze hejuru, ayo mazina ahari, inzoga zaratwishe, ayo mazina ahari, ubusambanyi bwishe abantu, ubusambanyi bwaratwishe, ayo mazina ahari, kuraguza no guterekera no kubandwa byaratwishe, ayo mazina ahari. Haleluya! Ariko ngo hari izina twahawe risumba yandi mazina. Ariko John, ubundi njyewe iyo mfashijwe no kubwira igihe binani, ariko ndafashijwe mwenezi. Imana ishimwe ko yatanze izina rya Yesu rigasumba ayandi mazina yose. Amina. Imana ihimbaze yatanze izina rya Yesu. Haleluya. Rigasumba ayandi mazina yose. Yamushyize hejuru. Dayimoni zaratwishe, amazina ya ba data bacu akomeye. Ariko imizimu iradushikamira, kanseri ziratwica, sida ziratwica, hepatite ziratwica, kandi ayo mazina ahari, diyabete ziratwica, kandi abarangi baratwishe, imivumo yaraduhinamiranishije,
kandi ayo mazina hari ariko Imana ishimwe yaduhaye izina rikomeye bisumba ayandi mazina yose bisumba ayandi mazina yose ari bisumba amazina y'abadepite bisumba amazina y'abategetsi bisumba amazina y'abakristiyani Nabamesi. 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 Twamamaza ubwami bw'Imana kuri rwanda ntabwo tuzi izina wizera ariko twashe kukumenyesha izina risumba imbaraga hari imbaraga hari imbaraga riri mu izina rya Yesu ntabwo tuzi amazina abantu badukurikiye bizera ariko twashe kubamenyesha izina risumba yandi mazina izina risumba yandi mazina ngiye kumvisha kwa ntabwo tuzi umuntu udukurikiye izina yizera ariko twashe kumenyesha izina risumba yandi mazina ayandi mazina yose ni ngo ni rya Yesu ni rya Yesu Imana ishimwe pastor Kwa yatu hali yozimu? Imani shimwe. Kimizimu ya litwisha. Kimizimu ya litwisha. Inguwa la zatu kushetu. Inguwa la koza litwisha. Ama ranjiko bifuze. Ama ranjiko bifuze. Ama kwa ya wanuko ya senyu. Nyuka wa daimoni. Ama nuko watu wa wikuzimu. Kwa watu wa wikuzimu. Ama nzo la koza hali. Inguwa koza zisenyu. Inguwa zisenyu. Kinguwa zisenyu. Kani mitkwashi andi mazina akome mizi. Mitkwashi andi mazina. Andi mazina. Ama nakoma kutuwa ya mabuja iba. Bana kuwa baibira. Kinzo gazi shabani. Ariko hahirwa abantu biringiye iri zina rya Yesu abangiringiye abana basambanye yabakuyemo bibahindura abazima abandi biraho yabahinduye abazima bibahindura abazima iryo zina naryo ni izina ryonyine ryonyine ni izina rikora ni izina ryambaye rifite amavuta rirazura rirakiza ngo ni Alpha na Omega nitangiro n'iherezo ni ryo zina ryaremye byose ni ryo zina ryaremye byose ryaremewemo byose ribeshaho byose ariko se turavuga rikora byose umve kuri izina rikomeye ngo umve bikama izina ritumaye ni mazina ngo kugira ngo amavi yose amavi yose afukane mu izina rya Yesu amavi yose umva kandi bishirwe mu Ya mazina twavuga yibitangaza ari mwiza ibikomerezwa iri zina ribonetse yose yabaye fake ayo mazina yose ahubwo agomba gupfuka mu izina iri zina agomba gupfuka kuri ramya ari munsi iri zina ari munsi iri zina aya mazina yose tuzi yabakomeye bakoze ibintu bikomeye hano mu isi turabemera turabashima ariko hejuru y'ayo mazina Hari izina rikomeye rya Yesu. Ayo mazina yose. Iryo zina ni ryo riza. Rigafata kanseri mu buzima bw'umuntu. Rega na kanseri izi. Naryo ni izi. Iryo zina iyo rihageze. Ariko iryo zina ni ryo riza. Irahunga ikabura. Iryo zina iyo rihageze. Iryo zina iyo rihageze. Iyo rihageze. Iyo zina iyo rihageze. Abarangi barapfuka. Iyo zina iyo rihageze. My God. Uburangi barapfuka. Iyo zina iyo rihageze. Kubanga no guterekera birapfuka. Birapfuka. Iyo zina iyo rihageze. Hallelujah. Yesu yahageze. Yesu yahageze. Yesu yahageze. Yesu yahageze. Amenyako. Igihe cina ngo yarangutse. Agiye hakurya. Daimoni zimutegera mu mazi. Zimaze kumutegera mu mazi. Zirabirindura. Ziyabirinduye. Amenye icyabaye. Aravuga ngo wamuyagawe. Nawe wamazi. Ni mucaceke. Biracaceka. Biracaceka amazi aracaceka ngo yamukagere hakurya baravuga ngo Yesu turakuze icyo dukore mu mazi turakibonye none uje kutwica urupfu n'agashinyaguro turakwinginze yambutse amazi agira ahantu ku muntu ngo abate n'abadayimoni abamwirinde burya yabanje guhurira nawe mu mazi yabanjirije mu mazi iryo zina abadayimoni bose bararizi bararizi reka nkuroguhemo gake iryo zina risumba yandi amazina yose ararizi ararizi abadayimoni bose bararizi abarozi bose bararizi indwara zose zirazi bararizi iryo zina risumba yandi mazina andi mazina yose ararizi ararizi ukomeze umuvandimwe ararizi ngo yambutse ageze hakurya Daimoni zimukubise amaso ziravuga ngo turabizi kuri umwana w'Imana mwana w'isumba byose uri isumba byose umwana w'Imana isumba ntabwo yivuze ntabwo yigeze yivuze
ntago yivu ibyo sinarira hamba arigeze ntago Kwirwa itarisho
umuhemye Madagascar hehe bita kanyini Monica yari yaramaze amezi nange muri koma nyina wawa mu rwaje yumvije ijambo tutubwiza ijambo tuvuga kubaho nakora kuri kuri umukobwa arazuka umuntu udukurikiye wese irisina rya ni wabari muri koma turimo kuvuga irizi turavuga irizina rya yesu ntabwo tuvuga isima yane maze nishakuboshe kikuho turohereje ishamba ry'imana rikugeraho mu mbaraga z'izina rya yesu tega amatwi ibyavumwa ibice bine 12 ibyavumwa kane 12 ngo kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo nirihe izina rya yesu nta rindi zina rikiza icyananiye abaganga indwara niyo amagambo nta wundi muntu ibikeneye ibikeneye izina ikintu cyananiye mu buzima bwawe nta kindi gikeneye izina ngo nta rindi zina abantu bahawe mu isi bakwiye gukiriramo gukira ibyaha gukira indwara gukira ubukene gukira abadayimoni gukira byose ni izina rya yesu iri zina ryera mu rugo ugiye gusenyuka rikarusa rikubakwa ibitwara yonyine iri zina rya yesu rigera mu rugo rwo gusenyuka izina rigenda rikagera ku muntu yari agiye kwiyahura rikamuhuguza iri zina rya yesu rikugenderere yesu agusure yesu akugenderere yesu agutabare yesu akurengere uko turimo kumuhamya aza hano ijambo rye uko turimo kumuhamya asura urwo rugo asura uwo mutima wawe asura iyo bizinesi yawe akugendere aho yesu aca muri za kamera yesu aca muri za bose yesu aca muri za bose agusanga afite netiwaka yihuta kurusha netiwaka zose ibindi byose birahagarikwa ariko yesu ntagihagarika nta wundi agakiza kabonerwamo nta wundi utanga umudendezo nta wundi utanga amahoro nta wundi utanga umugisha nta wundi uzamura abantu nta wundi ukuri kuzimu nta wundi ukuri mu butindi nta wundi ukura mu barangi nta wundi ukura mu bapfumu nta wundi uyu ni yesu nta rindi zina ryahawe wenyine andi amazina yose arakubeshye yesu usanga umukobwa agiye kuvanamo inda yarangiza akayigumishamo akayibyara tubonye yesu aho abantu urujya barakuyemo inda zirenze igihe eshatu cyane barihe ibyarangiye tubonye abantu yesu abahora akabakorera ubukwe cyane bari bazi ko baruzi babazinze izina rya yesu imana ishimwe yatanze izina rya yesu andi mazina twarayapfanye twarayasonzanye barayadutukanye barayadukubitanye barayatugayanye baratwirukanye banze kuducumbikira kandi amazina tuyafite asa nk'akomeye kandi mu isi cyane mu miryango yacu tuyafite arakomeye ariko ayo mazina ayapfa ubusa turayababara ikintu nko kumva hari andi mazina akomeye mu isi hanyuma neza n'udukugisha kuko afite n'izina rikomeye mu isi ariko ryo rifite uko ryatangiye ifite aho rizahera abantu hari imvugo ivuga ngo nabirabihamye igifite itangiriro cyose kigira iherezo ariko izina tuvuga ryo arufu rikabona omega abantu nyabura kumviza iyi ni izina ryose bishingikirijeho rifite igihe ryatangiriye rimenyesha ngo rifite n'igihe rizasoreze ariko izina tuvuga rya yesu izina rya yesu tuvuga rya yesu kirisitu niryo arufu rinanirwa omega ni itangira rikaba rihereza niryo rirangira ryabayeho ririho kandi rizahoraho nk'uko yesu yari arenze na n'uyu munsi uri kwakira izina ntirigajuka ushobora kugira izina hindura aho wizera izina ariko wagira akantu gatoya ukora rigata sekisi rigahita rita agace ako kanya dufite amazina y'abantu bakomeye mu isi ariko uko ibihe bigenda bisimburana za manda zabo zishyira kontwakiti zabo zishyira agenda ashyira ararangira ariko izina ryabo rigasigara mu mateka ajyana nabo ariko hari izina hari izina abakurosayi kabiri n'umurongo wa gatatu ngo muri we muri iryo zina ni mu butunzi bwose
ubwenge no kumenya muriwe ushaka kuri iryo zina muriwe muriwe ni mu mutunzi bwose ubwenge no kumenya gaje abakoseka bigatatu baze kwasoma muriwe muriwe nimo nimo ubutunzi ubwenge no kumenya no kumenya urashaka muri Yesu muriwe muri Yesu harimo ubutunzi bwose ubwenge no kumenya bwose n'ubutsinzi bwose ambaraga zose ubukire bwose amahoro yose ubukira kose gukomera kose byashyizwe muri Yesu byashyizwe muriwe byose biri muriwe ibyo twashaka byose hano mu isi byose biri muriwe nyamavu birivuga ngo ngo niwe twamamaza ngo tuburire abantu mwese byo twamamaza tuburire abantu kuryisunga hakiri kare haleluya haleluya iryo zina ryaravuze ngo ngo nige nzira n'ukuri ngo nta n'umwe uzajya mu ijuru adaciye muri gihe iryo zina ryaryo riyizi ni ukuri njye ndashima imana imana ishimwe kuko yaduhaye ariko yaduhaye akoze uko avuga imana ishimwe imana ishimwe ko yaduhaye iryo zina andi twara yapfanye andi twara yapfanye izina rya Yesu rirahambaye izina rya Yesu rirakomeye risumba andi mazina rikora ibitangaza Yesu yari yahanuye ngo umwana w'umuhungu yatuvukiye iryo zina ni umuhungu yatuvukiye irakomeye cyane yazitwa igitangaza imana ikomeye iryo zina rirahambaye rirakiza rikura ikuzimu rigasira ubuntu iryo zina rivana muri gereza rikakubohora burundu iryo zina rirakiza rirabohora ngo muri iryo zina muriwe ni mu butunzi bwose bw'ubwenge no kumenya byashahishwe abantu bashakira ubutunzi bari butari ahantu butari natwe twawushakira abantu abantu bashakira ubutunzi haleluya haleluya niba ushaka ubutunzi bw'ubwenge no kumenya kandi busizwe amavuta ari mu izina rya Yesu biri muri we bishakire muri we bishakire muri we bivugire muri we bihirimbanira muri we arasipi kabiri icyenda cumi na rimwe nicyo gituma imana yamushyize hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose no kugira ngo amavi yose ayibyo mu ijuru ayibyo mu isi n'ayibyo munsi y'isi ngo yose apfukame mu izina ry'uwiteka ngo kugira ngo imana data ihimbazwe hari izina risumba ayandi mazina yitwa Yesu Kristo iryo zina ritanga amahoro ritanga ubuzima ritanga icyerekezo ritanga stability ritanga umugisha rirabohora ni alfa na omega ryaremye byose ibimerwa byose kandi ibeshaho byose muri ryo harimo ubuzima muri ryo niho ubwenge n'ubuhanga byahishwe urashaka ubutsinzi urashaka amahoro urashaka fitse nziza urashaka ugasoza neza izere iryo zina imana iguha umugisha uhereye no ku iteka ryose izere iryo zina amina amen.